kubw'amahirwe nyine mbona birakunze. Haje koko uwo washakaga. Ni ukuri pe. Ntabwo byakuruhije? Guhitamo? Ntabwo nari mfite benshi. Birushya. Niko turimo kwishyira. Birushya ba ya. Ureka nkubwire. Ayo mafaranga ushobora kuyirukira, ubuzima tubamo burahindagurika. Uyu munsi umuntu ameze neza, ejo ukamera nabi. Ese ubwo ni ukurikira amafaranga, njye nanabyibaza, ni ukurikira amafaranga, ayo mafaranga agashira, uwo muntu uzakomeza umukunzi. Ikindi, iyo ukunze amafaranga ntabwo uba ukunze uwo muntu. Feelings ugira kuri uwo muntu ntushobora kuzigira. Ibyo rwose. Ni ukuvuga ngo umukunda kuko afite amafaranga. Ese nawe uraho uzamwanga. Cyangwa se ukuntu umuntu ngo kuko ko ari bogari. Ejo bundi nakubitwa ubwo bogari bugashira. Ntekereza ko ibintu bigaragara bishobora gushira, kuri njyewe numva umuntu atabigenderaho. Ushobora kubigendaho kugira ngo unezeze umutima wawe, ariko reba ibintu bijyanye n'amarangamutima yakiremwa muntu. Ibyo njyewe numva aribyo nahaga agaciro kurusha uko mpa physical fit, niko nabyita, uko umuntu agaragara, ibyo afite. Kuko ushobora kubana n'umuntu, ubuzima burashakwa. Ubuzima, amafaranga nashakwa, ibintu ntibishakwa. Ni mbere banza ukunda umuntu, noneho nimunabana, mushakane ibyo bintu, birashoboka gushyira hamwe, mushyire hamwe, kandi muzanabigeraho muri muri urwo rukundo. Ariko nukurikira ibintu bigashira, hazaba ikibazo. Ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV Show, nk'uko bisanzwe turi mu busitani bwa St Paul, ni ahantu heza cyane, hari ubusitani bwiza, bwiza, bwiza cyane, kandi bwisanzuye, ushobora gukoreramo ibirori bitandukanye, hanyuma kandi hari amasare, ushobora guteguriramo inama zitandukanye, hari ibyo kurya byiza, hari resto nziza, ewa ni ahantu heza cyane, ndakubwira yuko uramutse uhageze uzishima kandi uzishima cyane. Hari n'ibyumba byo kuraramo, uramutse wifuza kuhindura aho wari usanzwe urara, ushobora kuza, hari ibyumba byiza cyane kandi ni ahantu horoshye kuhagera kuko ni hano mu mujyi rwagati. Reka nongere mbasuhuze cyane kandi mbifurize ibihe byiza mwese mudukurikiye, mwese mukurikira ibiganiro byacu bitandukanye byo kuri Rose TV Show. Mbahaye ikaze no mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi. Njyewe nitwa Rose Nishimwe, ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe n'umugore mwiza. Sa, uraho neza? Uraho neza. Uri mwiza pe. Murakoze. Ariko mba ndeba nta birenze. Ubu nta birenze? Oya, twebwe tuba tubona birenze. Buriya se. Ngo ni umugisha Imana yampaye kuba mubimbonaho, njye nabyo mbona. Niko bimeze kubera ko abantu benshi, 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 benshi barabikubwira. Ndabihamya ko abantu benshi babikubwira. Si byo? Birashoboka. Birashoboka. N'umuntu abimbwiye ntabwo nabyibuka ngo yabimbwiye, ariko gusangira umuntu umwe wabimbwiye ari we mugabo wanjye. Abandi ndabashimira wenda nkabyibagirwa. Abandi si ngombwa. Oya, ni ngombwa. Ariko akenshi umuntu yirinda ibintu bishobora gutuma agira nk'ubwibone, niko nabyita. Kumva ko umeze nk'abandi busanzwe, ntabyo ufite bidasanzwe abandi badafite. Ariko ndagushimiye mesi. Numvaga ari cyo kintu ngomba kubanza kukubwira kubera yuko nibwo bwa mbere twari duhuye, kandi mpora nifuza kubikubwira, noneho nkabikubwira turi kumwe, rero ndabikubwiye. Yego. Hanyuma rero Sara, hari abantu benshi barakuzi, ariko birashoboka ko hari n'abakubonye ku nshuro ya mbere. Ku muntu utakuzi wamwibwira gute? Murakoze. Nk'uko mwabivuze, nitwa Sara, irindi Uwera, irindi ry'agasino Sanyu, bisobanuye umunezero cyangwa ibyishimo. Yego. Nk'abandi umumama w'umugabo, ndi umugore w'umugabo umwe n'umwana umwe, abandi mama w'umwana umwe, umugore w'umugabo umwe n'umumama cyangwa se umubyeyi w'umwana umwe. Nkaba ndi umudivantiste, umunsi wa karindwi. Nkaba ndi umuntu ukunda abantu kandi ubana n'abantu. Ndumva wenda ari icyo. Mbere y'uko uba umubyeyi, umaze igihe kingana iki ushatse? Amaze imyaka itatu, ine zuzura mu kwa karindwi. Yego. Yego. Umaze igihe kingana iki uri umubyeyi? Ndi umubyeyi ni imyaka ibiri, kuko umwana afite imyaka ibiri. Umwana afite imyaka ibiri. Wow. Hanyuma, hari ikintu utatubwiye? Ntabwo watubwiye ko uri umuririmbyi? Numvaga ndimo kwivuga personally, ariko bitajyanye na kariyeri.
mu busanzwe ndo umuntu ukunda kuririmba ako indirimbo zimbaza imana aba ndirimba mu idini y'abadventiste mu korali mwitwa Ambassadors of Christ Choir nkaba nanone ndimo ndagerageza gutanga ubutumwa nanone binyuze ku giti cyanjye kuri jyewe atari muri korali mfite indirimbo zanjye ziri hanze bamwe bamaze kuzimenya ndimo ndabigerageza kuko mfite ubutumwa nabwira abantu ntabinyujije muri korali binyuze kuri wowe wenyine iyo duheruka gushyira hanze twagukira yitwa mwana w'umuntu nayikunze mu gitondo nahoze ndimo kuyumva ndimo kumva nyine amagambo wari urimo kubu ari amagambo niwe wayanditse oya njyewe rero ntabwo nzi kwandika indirimbo cyangwa nshobora kugira igitekerezo ariko ntabwo nzi kwandika indirimbo ariko ngira team management imfasha mu bijyanye no kwandika indirimbo no kuzihemba melody n'ibijyanye n'indirimbo byose njyewe barangisha nkafata igitekerezo kiva ku muntu Imana yampaye nari ndimo kugukeka ngo Imana yampaye niwe ugerageza kumba hafi no kuntereza ko haje no gushakisha uburyo ki ubwo butumwa bwaboneka kugira ngo bigende neza wow aragushyigikira muri kariyeri yawe ndanamushimira pe wow sa kuba umugore ukaba umubyeyi ukaba umuririmbyi sinzi nimba hari n'akandi kazi ukora mu buzima busanzwe nako karahari ibyo bintu byose uko ari ni ibintu byinshi ubwabyo no kuba umugore byonyine ni akazi naje kubona ari akazi gakomeye noneho ukagerekaho kwitwa umubyeyi ukagerekaho izo nshingano zindi ukagerekaho n'izo nshingano noneho zo kuririmba ibyo bintu byose wowe ubihuza ute ntabwo biba byoroshye kuko gusa bikorohera kubera ko ari wowe wabishyize muri gahunda niba umuntu udafite gahunda harimo bimwe bipfa rero njyewe kuri igihe ku giti cyanjye njyewe buri kintu cyose managipangiye gahunda n'umunsi wacyo n'isaha yacyo kubera ko iyo plan mba nyifite cyangwa se iyo ngengabihe mba nyifite imfasha kugira ngo byose mbikore kuko byose ndabikunda ari umuryango wanjye ndawukunda imana yarawumpaye ariko rariyo ndayikundira bizi umurimo dukora ndawukunda n'akazi kantunze ndagakunda buri kintu cyose kigira igihe cyacyo gusa ushobora kwisanga wowe wibuze nanone wibuze ariko turi mu isi tugomba kubaho tuticaye tutadamaraye ugomba kuvunika kandi ugakora n'icyo ukunda burya ikintu ukunda ntabwo wakiburira umwanya ariko urarinda ayikunda n'umuryango wanjye ndagukunda ari n'akazi ndagakunda so utagikunda cyangwa kitakurimo wakumva uta interested yo kuba wakikomeza ntabwo byoroshye ariko kuko mbikunda ntabwo ngiye nirebaho cyane kurusha uko ndeba kuri ibyo bintu binezeza umutima wanjye wawe sara mu rugo twe hanze tukuzi nk'umustar ubuzima bwo mu rugo hari ibintu ubasha kwikorera hari cyangwa ufite abantu benshi cyane bari buze kuza kubigufasha kicara nyine mu rugo nka princess oya ntabwo bibaho noneho uri umudamu no mu rugo twabaga mu rugo nta mukobwa wicara ngo urambye ibirenge cyangwa se amaguru ko mu muco nyarwanda igitsina gore cyangwa se umukobwa cyangwa umudamu agomba gusigasira urugo arimo imirimo narayisojwe ndi mutoya rero noneho bigize iwanjye ntabwo nakwicara ngo mbiharire umukozi of course ufite abantu imana baraduhaye twita abakozi badufasha kubera ko wenda turi muri ako kazi kugira ngo bintu bidapfa ariko iyo ntashye hari ibyo nikorera muri weekend hari ibyo nikorera ntabwo naterereyo kuko iyo uterereye iyo ngiyo ntumenye ibyapfuza so iyo uri umuntu ufite ubwenge cyangwa se ushyira mu gaciro ugerageza gukurikirana iby'urugo rwawe ukagira n'ibyo wikorera kugira ngo utabiharira abandi yego mu mirimo yo mu rugo niho wamura umukunda umurimo nkunda rero nkunda guteka ndabikunda ariko sinavuga ko mbizi cyane nkamwe oya ubwo ubikunda ubwo urabizi ndagerageza kuko ushobora guteka ukarya kandi ukugubwa neza hanyuma nkunda cyane gukora isuku mu rugo nkabona ko ahantu hanjye hameze neza yaba isuku ijyanye nyine isuku muri rusange ijyanye no kubona ko ahantu uri hasa neza urebye n'ibyo nkunda cyane
mu kazi gasanzwe ariko nkunda no gukira n'umwana wanjye. No kuvuga Sara ko ntotari bamuzi. Umvise ko azi guteka. Arabikunda. Ndi gukoresha ko bizi akabyanga. Ariko hari umuntu wabyemeje nyamara. Eh, ubwo rero niyo wateka. Burare ko mbira y'umuntu agukunda. Niyo wateka sese birimo n'umunyu mwinshi. Yumva ko nta burimo. Okay. Ni umugisha. Ariko burabwaye babwiye bashoboka. Kuko buryo ntago umuntu yemenye. Umenywa n'abantu byo wakoze bimenywa nabo wabikoreye. Rero birashoboka. Birashoboka? Nawe ushaka kubwira kujya kwengera ku rutonde rw'abantu tuzatekana. Mana yanjye. Tuzajya muri competition. Tuzagera ngeza. Tukaza kuba kaza kuza kuduha amanota. Kuko urutonde rurimo ruraba rurerure cyane. Simbizi. Ejo ko mu wa gatatu. Kuko wowe urabizi cyane pe. Tugukorera ingofero urabizi ko murakoze kandi buriya abona arimo abantu batabizi siko nzi guteka wewe ni gute mutareba rosti shongo murebe kuko na bamwe mu byo twamenye wenda bihambaye biri special tubikura kuri mwebwe bakuru baje murakoze turabashimi aha nagira ngo ubwo twumve Sara wo mu rugo imirimo akunda gukora hariho hari umuhanzi twaganiriye gutera Knowless uramuzi twaganiriye ambwiramo ikintu gikomeye cyane iki kintu akunda kwikorera ari nawe ukikorera wenyine yuko nta wundi muntu umwogereza umwana ariwe muntu wenyine uyogereza umwana nyine birantungura n'abandi bantu bavuga guteze nyine twumvaga yuko ahubwo wenda ari umuntu n'umuntu ari kuri stage twatubona nyine ari umuntu wo kuri nta mwanya w'ibyo ngibyo urumva rero yuko na Sara nabo afata itorosho uragenda rugafata itorosho cyane bahari yanagura nka kuba amadirisha cyamba wow na kantu keza kuko ntekereza ko abandi bagore wenda bari hanze yaba ari abari mu arabazwi ari n'abatazwi ari mbese umugore wari we wese harimo ikintu aba yakagombye kwigira kuri mugenzi we uvuga uti ah kumbi na Sara burya arakoropa nanjye reka njye nkoropa icyumba cyanjye reka nanjye ibyanjye no kubiharira abadufasha yego kangaruka inyuma mu buzima bwa Sara atarashaka uko ugaragara nk'umugore mwiza ndongeye mbigarutseho ariko kandi unitonda ariko kandi umukristo kubasha ntabwo byakugoraga kubasha kujera ibyo bintu byose kuba abantu birwa kubwira uri mwiza wenda uri umukristo uri kubijera ukiri umukobwa kugira ngo uze kuza kubasha guhitamo ntabwo byari intambara oya ikintu cya mbere ni uko mu buzima bwanjye no kuva kera numvaga ndi umuntu udafite icyo arushije abandi ukenekeza ko ari byo byamfashije cyangwa se bimfasha kuko iyo wumvishije ko hari icyo urusha abandi ugira n'uburyo witwaramo ariko wumvishije ko uri kimwe n'abandi n'ibindi biremwa Imana yaremye nanone hari uburyo witwaramo rero njyewe numvaga ko n'ubu kandi numva ndi kimwe n'undi muntu uwo ari we wese ntacyo murusha wenda niyo naba mfite ako kazi cyangwa se mfite iki ariko twese turi ibiremwa imbere y'Imana icyamubaho nanjye cyambaho ejo n'ejo bundi ibyo byamfashaga kumva ko ngomba kumva buri wese no kumwakira no kutiyemera niko nabyita wenda hari abashobora kumubona akabona ko niyemera ariko ngerageza ku subarahari simbizi buriya umuntu abonwa n'abantu mu buryo butandukanye ariko abantu kumbwira ngo wenda ndi mwiza nabyo urabishimira kuko kuba umuntu abikubonaho ni amahirwe ariko nanone ntabwo bivuze ko uri mwiza kurusha abandi cyangwa se hari ikidasanzwe ufite ahubwo se ubu bwiza bwawe bumariye iki sosiyete ikuzengurutse abantu bakuzengurutse ese witwaye ute ubanye n'abandi ute ibyo byagiye bimfasha rero kugira ngo mbeho muri ubwo buzima bwa gikristo nanone kandi butagize uwo bubangamira nanjye ubwanjye butambangamiye nk'uko wari wimbaje rero ngo nabyitwayemo ne kugeza aho guhitamo bitangoye cya mbere ni uko nari mfite icyo nshaka first of all cyangwa se mbere na mbere nagombaga kumenya ese nshaka iki nshaka umuntu umeze ute of course iyo uri umukobwa uca nabyita ngo mu migisha cyangwa se umuntu arateretwa kuko ntabwo twabica ku ruhande ariko nawe nk'umuntu usenga cyangwa se nk'umuntu uzi icyo ushaka
urayungurura kora analyse zawe ukayungurura ukareba ese muri bano bantu bujuje icyo nshaka ariko hamwe no gusenga ugafata igihe ukabisengera ngiye narabisengeraga kandi nkabwira Imana icyo nshaka kuko nemera ko Imana tubwiye ngo musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa iryo sezerano ndigenderaho cyane niyo nsenga mbwira Imana wavuze ibi ngibi kuki se nagusaba ukanyema so kugamahirwe nyine mbona birakunze haje koko washakaga nuko rite nabwo byakuruhije guhitamo ntabwo rafite benshi birushya niko turimo kwishyira birushya abaya abantu ufite bumva ko nshaka ko narateswe cyane ariko ari ukuntu nyine wenda no kuba ndi muri kwari cyangwa se no kuba ntuje cyangwa se ino wamara akavuga ati buriya umuntu afite ubuntu wenda nibaze kuntera ariko wenda ntabwo nabura kuvuga ko nagiye muri relationship cyangwa se mu rukundo n'abandi bantu ariko nanone ushyiramo za nabyita gute ibyo ugenderaho kugira ngo uhitemo umuntu so ibyo rero hari uwabitsindiye ntabwo byangoye ntabwo byangoye pe ntabwo byangoye okay none se nimba atari ibanga wenda nizihe kriteria wagenderaga wowe nk'umukobwa ku buryo n'umwana w'umukobwa uyu munsi utukurikiye ashobora kuvuga kumva isara ni ibingibi yifuzaga tutumuzi nk'umukristo ni ibi bintu yifuzaga ku muntu nimba ari byo nanjye nifuza wenda ndi mu murongo mwiza okay buri wese agira amahitamo ye ntabwo wenda ko Roza wowe wahitamo ikintu cyangwa se ufite icyo ushaka cyahwana n'icyo njyewe nahitamo yego ariko wenda inama ya mbere nagira umuntu ni uko buriya kugira ubuzima budafite intego ubu urimo uraruhira ubusa nibyo ugomba kugira ubuzima bufite intego ukwiha intego y'icyo ushaka kuba cyo n'icyo ushaka kuzageraho n'uwo ushaka kuzabana nawe ubuzima kuko yibanye n'umuntu uretse wenda ibibazo biriho muri iki gihe ni umuntu mwaba muzabana akaramata yego rero umuntu muzabona akaramata ni umuntu ugomba kwigaho bihagije ejo n'ejo umuntu utazicuza ni umuntu ugomba gukurikirana ku buryo uvuga uti ninjya mu kintu ntabwo nzicuza cyangwa se no kubabaza n'imiryango dukomokamo uvuga ngo rero nshobora kuba hari umuntu ngewe hari mu cyongereza navuga kriteria cyangwa se ibigize uwo muntu ariko kawo ngo atari interesse yumva ari ibintu yagendera we afite ibyo ashaka gusa icyo navuga ni uko mu byo ashaka abigire nk'intego ye njyewe kuri jye uwo muntu nakundaga umuntu utuje yego utuje ugira make pe ibintu ndibuka ko nabibwiye Imana umuntu ugira make kandi umuntu uzanyumva yumva hari ukuntu abantu bakundana ntibabona nk'icyumweru badashwanye buri munsi bagashwana bikaba induru ntakumve ibintu ukabigira intambara ibyo rero biravuna nimukuranye n'umuntu mugatangira kugira utubazo nk'uwo twumvuga se nitubana bizagenda rero ni ukuvuga ngo uwo muntu ntaba akumva tuvuge nimba ushobora gukosa ndi umuntu ariko uburyo yakiramo gukosa kwanjye akwakiyemo gute ese aranyumva nimusaba imbabazi cyangwa se we nanankosereza arumva ko yankoshereje yumve ko nawe ari umuntu ashobora no kunsaba imbabazi abapapa cyangwa se igitsina gabo ni bake bagira icyo kintu cyo gusaba imbabazi ibyo bintu rero nabibwiraga Imana nkeneye umuntu unyumva yaba mufuti yanjye yaba everything ibintu byose intege nke zanyu zose azumve n'icyo nshaka kumubwira cyumve acyakire abimenye n'uburyo abimanaginga umuntu utakumva arakuvuna ni ukuri rero biri mu bintu ibintu bibiri umuntu utuje umuntu unyumva kandi umuntu duhuje idini kuko iwacu ntabwo byoroshye ushaka umuntu mudahuje idini ikindi umuntu nkunda buriya umuntu ugukunda uramureba ukamumenya n'umuntu ukubeshyura uramureba ukamumenya umuntu nkunda agakunda Sara uko ameze agakunda Sara uwo nguwo yego atari uko afite icyo agendeyeho cyangwa se mu nyungu ze bwite yego wawe bafite kriteria nziza zitanaha byo kurangwa amafaranga ngo ibikingewe amafaranga uraka nkubwire aya mafaranga ushobora kuyirukira ubuzima utubamo burahindagurika
umunsi umuntu ameze neza ejo ukamera nabi ese ubwo nukurikira amafaranga njye nanabyibaza nukurikira amafaranga amafaranga agashira uwo muntu azakomeza umukunzi ikindi iyo ukunze amafaranga ntabwo uba ukunze uwo muntu feelings ugira kuri uwo muntu ushobora kuzigira ibyo rwose ni ukuvuga ngo umukunda kuko afite amafaranga ese nabura uzamwanga cyangwa se ukuntu umuntu ngo kwako ari bogari ejo bundi nakubitwa ubwo bogari bugashira ntekereza ko ibintu bigaragara bishobora gushira kuri jyewe numva umuntu atabigendera ushobora kubigendaho kugira ngo unezeze umutima wawe ariko reba ibintu bijyanye n'amarangamutima yakiremwa muntu ibyo njye numva aribyo nahaga agaciro kurusha uko mpa physical fit niko nabyita uko umuntu agaragara ibyo afite kuko ushobora kubana n'umuntu ubuzima burashakwa ubuzima amafaranga nashakwa ibintu nibishakwa ni mbere manzi ukunda umuntu noneho ni munabana mushakane ibyo bintu birashoboka gushyira hamwe mushyire hamwe kandi muzanabigiraho muri muri urwo rukundo ariko nukurikira ibintu bigashira hazaba ikibazo kandi ni nabwo uzaryoherwa cyane kubera yuko ni mubishakana nibaza nyine yuje mugashakana ibyo bintu byose mugaterateranya kugira ngo mugure telefone kugira ngo mwubake inzu nibaza ko ariho umunezero urabinezererwa niko nabyita ariko byaba bindi waje usanga umuntu afite hazamo n'inyuro nyine tujya twumva hanze hakazamo gutandukana kw'abantu kandi okay abifite okay ariko atanabifite kandi agukunda kandi namukunda nta mpamvu z'uko wakwanga umuntu nge aho ngo turi kumwe nanjye nari nafashijwe no kunani nakurikira wagira ngo ngiye kugira kwita oya ahubwo nge ntabwo ndimo ariko nibaza yuko abato kuri twebwe cyangwa bari munsi yacu bitegura kurushinga by'umwihariko icyo ari ikintu bakagombye kugenderaho bakagombye kukigira impamba kubera yuko sha ni babikurikije nkuko turimo kubivuga yego buri wese afite wa mugani kriteri yagendera aho yagiye guhitamo umuntu ariko hari ibyo twakagwa ari byo njye mbarumva twakagombye ari kuba duhuje cyane rwose yego noneho hanyuma ukaza kongeraho wenda n'ibyo byawe bindi biri ku ruhande ariko wabanjije kugira iby'ingenzi bizatuma mu rugo rwawe uzaba munawe wishi ruramba ubona ari nka experience yawe ugendeye nko kuri experience yawe yo mu rugo ubona ubuguzuzanye cyangwa se kubijyanye n'ubuguzuzanye no kuzuzanya hagati y'umugore n'umugabo wowe ubifata gute murakoze ubuguzuzanye ntekereza ko Imana yashyizeho umugore igira inshingano imuha n'umugabo yamuremye imuha inshingano imuha yego ku bantu bemera bibiliya akenshi nanone tugomba kwemera bibiliya kuko ni ijambo ry'imana ryahumetswe n'imana bibiliya sinjya mfata imirongo ariko njya mfata amagambo yavuzwe imana ishimwe mbonye umuntu makeya kuyifata nanjye byarananiye ariko hari ijambo ngiye rijyamo rikaba ari ryo ngumana baravuga ngo bibiliya yavuze ngo mugabo kunda umugore wawe nawe mugore gandukira gandukanye kisa ko ari kubaha yego nanone nihazaho ibintu byo waravuze ngo uburinganire cyangwa byo kuzuzanya ko abantu bakuzuzanya mu nshingano zo mu rugo kuzuzanya naho bituruka rero umugabo cyangwa se umutware w'urugo niyuzuza inshingano zo kugukunda ni ukuvuga ngo okay ngiye uko mbyumva nuko yuzuza izo nshingano zo kugukunda mu buhe buryo niba wundi ukumva niba wundi ugukunda akabikwereka ku buryo na hano hanze abakuze ngo usabona ko umugabo wagukunda koko sibyo kugukunda ni ibintu byinshi yakora bigaragaza ko agukunda ntabwo twabijyamo akantu ku kandi nawe mugore ubaho umugabo wumve ko ari umugabo mu rugo niko mbyumva ntitwumve ko haje ngo uburinganire dushake kuruta abagabo twemere ijambo ry'imana icyo ryavuze yego ofu kose ntabwo umugabo yagushyira hasi ngo agukandagire ariko ugerageza umwubahe nk'umugabo umwumve nakubwira iki ucyumve nawe ushyiremo analize zawe nk'umugore kubaha biri mu kintu cyagutse ariko buri mugabo iyo wamwubashye birabanezeza so kubaha ni ukugira ngo kuko izo nshingano ebyiri ni ziza ziruzuzanya zubaka urugo umugabo nankunda akamenya urugo ibintu by'urugo byose akabimenya
nubwo wenda habayeho kuvuga ngo ubufatanye ndakora na wakore dushyira hamwe ni kwa gushyira hamwe kugira ngo umugire aho umugera ariko ntabwo bivuze ngo ni urugero ejo wenda umugabo ashobora kubura akazi urugero rijya bibaho akabura akazi ntabwo bivuze ngo ugiye kumusuzugura umubwire ngo yarere ngo nta kazi ufite nyine umugire nk'aho ari njye wo gutunze ahubwo mwubahe ugaragaze hanze ko ari umugabo noneho usa neza umeze neza umuhesha agaciro kubaha biri mu bintu byinshi ariko ntabwo dukwiye gusuzuguza abagabo bacu sosiyete cyangwa asaba imana yaduhaye nabo bakwiye kudukunda yego badukunde ko nanone ntago nzubaho umuntu utanankunda sibyo kuko natankunda azaza nkubite mvuga ikintu hori kintu abone nta kintu kizima nahora nta kiza mbonamo ni ukuvuga ngo nanjye kubera kamere y'umuntu bizamviramo kumva ko ntabwo nkunda bibe hazi ibibazo cyangwa se mbe nanamwubahuka kuko turi abantu ariko twese nitukora izo nshingano imana yaduhaye cyangwa yatwibukije cyangwa yatubwiye nukiza ko azabaho kuzuzanya yego gukundana no kubahana setu mu bijyanye n'umwe turi mutwo mu rugo rero okay habaho gufashanya yego ushobora kuza wenda urimo nko guteka cyangwa koza ibyombo umwana ari hariya wenda yabuze tuvuge ngo ufite nk'akabebe gakeneye wenda kuba umuntu yaba agakinisha ni akazi koroshye yagufasha niyumve ko nanone umudamu ibintu byose arabikora ntabwo ari wa muntu umukunda rwa rukundo uzagutaka kuba yo madamu wanjye yarushye reka basi mufashe biranashoboka reka ashobora no kuba nk'ibyombo akategura ameza n'utuntu tworoshye ntabwo ari uko busuzuguritse ariko ni uko ubuhaye rwa rukundo wa mudamu wawe uvuga uti umuntu kamufashe rero gusa nanone hari imirimo twebwe abadamu numva nabo twaremewe niba tugombwa gukora dusabwa gukora ntabwo umugabo yajya guteka bishobotse yateka ndetse urwaye cyangwa se utameze neza cyangwa se ashaka no kugushimisha akora siripurize akagutekera ariko ntabwo wenda yajya hari imirimo nawe ubona ko umugabo atakora ngo arunamye arakubuye wicaye aho uri muzima ariko kwa gufashanya guhari ni ukuvuga ngo nimba ntashoboye wenda ni muri eta ivuga ko ntashoboye ntabwo bivuze ko yakwicara ngo urugo rubure umuntu uri bukorere ibyo ashoboye yabikora ni urugero nawe ariko nanone mu gihe mpari numva hari ibyo atakora mu gihe mpari ndi muzima ariko nkoreye siripurize nanone akabikora rwa rukundo ko arimo kwenyegeza arimo aranyegeza rwa rukundo gusa ntabwo bivuze nanone ko umugabo nawe tuzajya tumugira nk'aho agomba gukora akazi ko mu rugo nanone ugomba kubahwa akaba yicaye nka bose nyine tukamwitaho kuko najya aba yamaye keya nawe ukaba yamuhaye ibintu byinshi aba yakoze abaravunika ahubwo ubwo tuvuge hariho nk'abantu babakora bombi bakora imirimo ituma babagowe bataha bananiwe bagize gute wowe ntabwo wemera yuko bashaka kugera mu rugo bakabifatanya nyine ntibibe ngo uyu murimo ni umugore ngo uyu nguyu ni umugabo ndabyemera cyane niho nahereye niho rwa rukundo ruzira yego arekonesa ko navunitse nawe yavunitse ntabintererane ngo avuge ngo ni iby'umudamu nakore yego ni koko kwagufasha ni koko kwagufasha guterwa cyangwa se kuzanwe na rwa rukundo nankunda akumva ko niriwe mu kazi naniwe wenda nta nubwo dufite uwo mukozi iryo jambo rijya rimvuna umuntu udufasha mu rugo turi twenyine ntabwo byamubuza kuza yuze n'ibyo byombo none se kuko uhita wibaza ari umwana mu rugo atarashaka nta mirimo yakoraga ese ari umusiribateri ntayo yikoreraga icyo gihe rero habaho kwagufashanya kubera ko mugenzi wawe umufitiye urukundo ko aravunitse yarananiwe reka dufashanye kugira ngo twese turuhuke rero numva ntabwo yaba aciye ibikuba nawe nta nk'ayaba yacitse okay nagira ngo numve kuri iyo ngingo wowe ukuntu yumva kuko hariho umuntu wumva yuko nyine njyewe nimba twese tuvuye ku kazi umugore agiye guhita ajya guteka ajya gusasa ajya gukoropa ajya gukora ibingibi undi yicaye wenda muri televiziyo ngo ni bose aho ngaho abantu harimo nabyita ko harimo kuvunana cyangwa se imana imbabarire ariko mba numva harimo nk'ubukoroni nta rukundo ubwo waba umfitiye pe oke utabikoze ntabwo nakubureyiminga ariko nanone ubaye uri umuntu ufite ubumuntu kandi ufite urwo rukundo gerageza ufashe mugenzi wawe kuko muri umwe hanyuma sa uri umukristo iyo turi kubona abantu baririmba indirimbo za gospel tuba tubona nyine ari abantu baba mu mana ubuzima bwabo bwose ubwo nkahita nibaza ngo ese ubwo mu rugo iyo bigeze mu rugo namwe mujya murakara
mukarakaranya nawo mwashakanye reka nkubwire ntabwo ibyo ntahantu bitabasha ntekeza ko nwakubwira ngo nebiba abafite abatubeshye tujye tuvugisha ukuri yego turi abantu nta muntu bahatarakaranya na mugenzi never ntabwo okay kuri gemba numva bidashoboka ariko uburyo se ikiba gikenewe no buryo mukemura ikibazo mwagiranye ubwo nibwo bushaho gutuma ibintu bigenda neza cyangwa bigenda nabi ariko gushwana se bibo mwebwe mushwanye n'itere ya mbere agashaka ibiganiro biganisha ku mahoro twebwe rero ntabwo tuvuga ngo n'uyu nguyu cyangwa se n'uyu biterwa n'icyateje kutumvikana aho cyaturutse wenda cyangwa se icyo mutumvikanyeho twebwe ntabwo duhita dukemura ikibazo ako kanya tugifite uburakari kubera ko ndi umuntu ufite kamere buriya nshobora kubwira umuntu nabi ako kanya cyangwa se agashaka kunyumvisha ikintu ngiye kandi ntashaka kucyumva cyangwa se nanjye ngashaka kucyumva muri ako kanya kubera reaction n'umujinya adashaka kubyumva buriya numva byaba byiza ukareka umuntu agacururuka noneho buriya ntabwo umuntu ntekereza ko yamara iminsi ibiri itatu noneho mukunda ngo akurakarize ahubwo wenda wabona ameze neza mukongera nyine mugakemura ikibazo ukamubwira ati wenda aha ntibyagenze neza kubera iyi mpamvu kandi nawe nk'umuntu wumve ko aho wakosheje usabe imbabazi ngiye numva namukoshereje ako kanya ntawe n'ubwampa imbabazi icyo gihe afite umujinya uretse n'umutware wanjye n'undi muntu ngiye mu buzima busanzwe umuntu urakaye ndakureka hashira nk'iminsi nkaba aribwo naza gusaba imbabazi kuko ntekereza ko izo mbabazi nta n'izo wampa umwanya ugifite ubwo burakari kuko ushobora no gukora ikintu kibi yego so izo principe nizo twe dufite kureka umuntu agatuza noneho ukongera mugasolvinga ikibazo kandi kigakemuka kubera ko nta muntu ufite umujinya uri hejuru muratuje mumeze neza mukabiganiraho kandi mugashaka igisubizo wakosheje agasaba undi imbabazi nta cyaha cyo gusaba imbabazi kiraho kuko bitanga amahoro ariko kudasaba imbabazi waba witwa mudakurwa ku ijambo kandi gusaba imbabazi ni ibintu byoroshye kandi bigatuma mugenzi wawe agubwa neza yego wowe biriya bintu byo kuvuga ngo ntabwo abantu babana bakagombye kurara barakaranyije wowe ubivuga nk'iki ntabwo twebera tubaho ariko gusa nabyo si byiza kuko buriya umuntu akurana agahinda birababaza ariko kubera ko bitarambaho ntabwo ndagira experience ariko binabaye ko byo kose umuntu iyo yarakaye ntabwo nawe byamubuza gusinzira oke nshatse namwegera nashaka ko dukemura ikibazo kugira ngo mvaneho uwo mutwaro wo kurara atameze neza ariko ambwiye ati ndetse gatoya tuzabiganiraho ndamwubaha nkamuha uwo mwanya yansabye ariko gusa ntabwo ari byiza ntabwo buriya umuntu arayaraka nta nubwo asinzira neza iyo rero bishobotse wenda byatubayeho mba numva namwegera nkamubwira rero tugire ukuntu tubikemuramo ariko mwamubwira neza yaba atabishaka ntawe namuforse ndamuha umwanya nkamwumva ariko anyemereye twabikemura kugira ngo twese turyame tumeze neza dufite amahoro hari akavido nabonye ko kurara umuntu arakaranyijwe n'undi na mugenzi we bucya mugenzi we yapfuye simvuga ni mana nyagasani ibaze nk'iki kintu kikubayeho umuntu byari ijambo koroshya umutima gusa aricyo kintu buri umwe muri mwebwe yasabwaga cyangwa mwembi mwasabwaga byanteye ubwoba ndavuga iki kintu ni uko wenda abantu benshi batakitaho ariko twakagombye kucyitaho cyane kugira ngo kuko icyo kintu kitazakubaho ibintu uzicuza ubuzima bwawe bwose sareka ngaruke nanone mu bundi buzima bwo mu rugo ariko nanone bujyanye n'ubukristo ndakomeza kugenda mbihuza kubera yuko umuntu turimo kuganira uyu munsi ni ubukristo ubona muri iki gihe ukurikije ingo dufite uyu munsi hari izacu hari iz'abarimo barashaka muri iyi minsi bari inyuma yacu hari n'abari imbere yacu ariko tugenda tubona ibibazo bitandukanye turabona amadivorce atandukanye turabona njye hano nakira abantu abamama benshi barira kubera
ibibazo biri mu rugo ubona nkawe ubona ari iki kintu abantu bakwiriye gukora mu by'ukuri kugira ngo bagire urugo ruzima rurambye rurimo amahoro nk'umukristo nk'umukristo mereye nk'umukristo nagiye mu kuba umuntu icya mbere gikenewe ni ugusenga mbere yuko ufata umwanzuro kugira uwo mubana nk'uko natangiye mbivuga sengera uwo muntu imana ikwereka icyo ukwiye gukora kandi koko imana iravuga mu buryo bwayo butandukanye bwinshi ku bantu bemera imana imana izaguha umuntu abona ko mukwiranye kandi muzabana akenshi ibyo bintu mbona bibaho mu bumenyi buke bwanjye mbona cyangwa se mfite akenshi harya abantu baba barahubutse niko nabyita mu guhitamo n'ibyo twavuze swat igihe uhitamo amafaranga imitungo ubwiza ububoga ibintu byinshi bigaragarira abantu ariko ntabwo uzi kamere y'umuntu afite muri we of course n'ukurikira ibyo bintu bigashira cyangwa se nawe abigukurikiyeho bigashira rwa rukundo niyo mpamvu nabwiye ngo ubushatse umuntu utamukunze kuko utamukundiye uko ari bizashira nyine atangira guca amazi haze ibintu by'intonganya bitari na ngombwa of course urugo ruzakubera rubi ariko nusenga nawe ufite intego cyangwa se ushaka icyo ushaka ese ushaka iki gisengere abantu ni benshi bakuzengurutse yaba bagutereta yaba nabo ubona ko rwose ntihazaburamo umuntu wawe warumbajije ngo mbona biterwa n'iki icyo twakora kugira ngo bigabanuke uko kubana nabi twakora rwose ni ukubanza ugashishoza kuko ibiganiro mukora ndabikurikirana n'abandi benshi ibyo bintu bireze ariko akenshi iyo ukoza narize wenda wumvishije impande zose wumva ko abantu babanye batarabanje kwiganaho kumenyana bihagije ikindi bafite n'ibyo bakurikiye umuntu ugukunda kuri rwose uramureba ukamumenya umuntu ugukunda uramureba ukamumenya ariko umuntu nanone ufite ibyo akurikiye nabwo uramureba ukamumenya kandi nk'uko natangiye mbivuga hamwe no gusenga imana irabikwereka umuntu ashaka kukwereka ishusho nziza ariko kwa gusenga kwawe imana ikakwereka ukuri k'umuntu icyo gihe uramureka ariko iyo ukomeje kugenda ku marangamutima yawe avuga ngo uriya muntu ni mwiza uriya muntu afite ibi uzagenda nawe ibyo uzasanga birabyumva so abantu bafungura amaso yaba amaso y'umutima n'amaso y'umubiri kandi basenge bige babanze bakore ishuri bige ku muntu bagiye kubana nawe koko nimba ari we hari uburyo bwinshi ushobora gutesitinga umuntu ukabona ko agukunda urahari bwinshi ntabwo nabuvuga ariko umuntu uzaza akurikiye imitungo umuntu uzaza akurikiye amafaranga umuntu uzaza akurikiye ubwiza bwawe ese ejo bundi mpiye ubwiza bwanjye bukagenda aho ushobora kuzakomeza kubana nanjye uwo muntu uko biri kose uramureba uramureba gusa mbona byeze bireze bidateye ubwoba abantu nyine urahura nuko batabagaho barabuze ntabwo nzi iyo baburiye ariko amahitamo yarabuze ku bantu so kandi ibindi bintu byihuse bya vuba buriya hari igihe biba birimo ibibazo ariko iyo mufashe igihe nawe umwanya mukitekerezaho ukareba ko ugiye mu kintu uzi ko ukigiyemo birafasha rero numva icyagabanuka ari uko abantu birinde guhubuka ikindi abantu bige ku bantu bagiye kubana nabo babifashijwemo n'imana gusenga kuko buri kose imana ikwereka umuco y'umuntu nyayo birashyira bigatira ariko ikabigaragaza ikindi bamenye n'icyo bashaka ku marangamutima y'ibigaragara bagende ku marangamutima ya rwa rukundo ya cya kintu cy'imbere ubumuntu umuntu afite indangagaciro umuntu afite izo nizo zikenewe kuko ubwiza cyangwa se ibintu ni ibintu bishira umuntu arakora agisida akabikemuka umuntu arashya isura igahinduka imitungo ejo bundi korona iraza umuntu akabona yakennye ni urugero cyangwa n'ibindi bintu ubuzima mu bigaragara ni ibintu bigenda bigashira ariko urukundo cyangwa se uwo muntu umuntu afite indangagaciro umuntu afite izo ntizihinduka ubu rero umuntu afite noneho kuba ari mu rugo babana aba bana rero nibicare nabo ubwabo bikorereho biyigeho kuko ntabwo nzi uko babanye
ariko nanone hakeneye kuganira impande zombi bakaganira yego kuko kutaganira no kudafata igihe cyo kuganira nabyo biteza ibibazo basanga abantu bari bize muri ubu buzima ndabyuka mu gitondo ngende ntahe nk'ababyeyi ufite nk'umwana ukahugira mu bana nta mwanya ufite wo kuganira na partner wawe umugabo Imana yaguhaye murebe ese ni ikibi nibihe bitagenda neza ese twabikosora gute mu myaka runaka mu ihintego y'ubuzima tufashwemo n'Imana twifuza kugera kuki se tuzakigeraho gute kuganira hari n'ibintu byinshi ushobora kuba warabazanyije na mugenzi wawe utanabizi uko yababaye wenda anakibitse ariko iyo muganiriye aba open akakubwira ati nubwo rero sheri byagenze gutya tukabireka ariko karambabaje ubishoboye wagakosora nawe ugaca bugufi ukubaha ukagakosora hakenewe ngo kuganira kuganira bagafata time yo kuganira bagafata igihe cyo kuganira nicyo kintu mbona kibura mu bantu abantu barababize barahuga cyane mu kazi barahuga cyane mu bintu bituzengurutse church biki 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 ariko nyabagiye cyo kugana kugira ngo bongere bakore ivugurura mu muryango rero icyo ni kintu nicyo mbona kikenewe ni nacyo tubura yego kuko njye nihereyeho iyo maze igihe ntaganira n'umugabo wanjye haza hari nyine nkora nk'ikosa ntazi ko narikoze ugasanga ni ibintu bishobora gukreye ikintu kitari cyiza ariko twebwe twihe intego yo kuganira kugira ngo turebe bitagenda neza rero nama nagira nkanje nabo wenda bafite izo babona cyangwa se batekereza aho bafata igihe cyo kuganira nk'umuryango barebe bitagenda neza babikosore ibyagenze neza bashima Imana barebe nibyo bakwiye guhindura yego yego wowe ubona ibanga rya gufashije cyangwa se rikigufashije uyu munsi ntabwo umaze igihe kinini cyane mu rugo ariko n'icyo umaze ni kinini kubera ko dufite abantu bagenda bakamaramo ukwezi kumwe akagaruka dufite n'abandi bamaramo mbese batamaramo iminsi muri ruriya rugo umuntu arimo niyo mpamvu imaze mu mwaka umwe ibiri itatu ine kaba kabaye ushimira Imana wowe ubona ibanga mu by'ukuri rigufasha cyangwa se rya ryabafashije kugeza uyu munsi umuntu avuga muti iri banga nituri iki kintu nitukireka nyine tuzahirimo niki ibanga rya mbere ni ugusenga njyewe nemera imbaraga mu masengesho kurusha ibindi kuko isengesho rima kumenya icyo gukora ushobora kuryama pe ukarota kandi Imana ibikuganiriza ushobora kuba wicaye gutyo ukabona ikintu ni mu buryo bw'ishema ushobora kuyereka gusenga ni izo mbaraga zikomeye za mbere gusengera urugo rwawe ukarusengera pe ikindi ni uko ngomba kubaha umugabo wanjye kuko nabonye ko iyo tubashye umugabo nawe arababara byateza ibibazo byinshi kumwubaha mu buryo bwagutse ikindi nuko kuganira nicyo kimfasha urambaje bimfasha no gusenga kubaha umugabo wanjye no kugira igihe cyo kuganira nawe yego nkamuha umwanya nawe akampa umwanya ntiduhuga cyane ngo tuburanire umwanya hagati yacu ibyo bintu bitatu biradufasha cyangwa se biramfasha mu rugo rwanjye rero mbona ari Imana ibidushoboza ntabwo byoroshye ariko birashoboka ibintu byose ni ubushake bya mbere ni ubushake kandi rega iyo ukunda umuntu ibintu biroroha ariko iyo mwabanye mudakundanamo mufite inyungu runaka mwakurikiranye ntago ziramba saba urakoze ku mabanga udusangije yawe ndimo kuvuga ngo twese uri kudukopeza ndi kwiga n'abandi ba mama n'abandi bari gushinga ngo uyu munsi cyangwa se banabiteganya nabo uko byagenda kose aba harimo ikintu bari buze kuza gusigarana ngewe ikiganiro cyose ngira ikintu nkuramo ngira ikintu nkuramo nkavuga ngo nigashake kabari kamwe ariko kari buze kuza kumpindurira urugo kari buze kuza kumpindurira kuko igihe cyose ikintu cyatuma urugo rwanjye ruba rwiza mba numva nanarambarara rero nizere yuko n'abantu baba mudukurikiye ari uko nguko biba bimeze yego utubazo tw'amatsiko rero nshaka kukubaza nka tungahe ubundi ukigera mu rugo uri mu rugo bwa mbere ugikora ubukwe n'ibihe bintu byagutunguye byanunguye byambangamiye cyangwa bikanakubanga ukavuga imana nyagasani ibi ni iki byanunguye ni uko isanga turi aba babiri mu rugo murayimenyere kuba muri famiye y'abantu benshi nikanga abantu bose bagiye ikirori turaba babiri nyagasani ndavuga aha rero ni imbaraga ubwo mbaye mukuru
wenda kindi yena n'ukumenya ngo ndateka iki yowe urumva umuntu ugo iri mu rugo ujya ku ishuri ujya ku kazi wenda ugateka rimwe na rimwe like utazorere ibigomba kufatwa mu rugo ara iwawe nta ni wowe ugomba kubyimenyera kumenya ngo imwe turarya iki ejo turarya iki yarambunye umukozi yazane mbabarira nakoresha ubwenge bwawe ikintu kiravunana nyine ni challenge iki kintu ngira ngo nta muntu kitagoye cyo kugorana kumenya kuhuza ibintu ushobora gusanga utekeye abantu n'imwe ibyo abahaye mu gitondo saa sita na nijoro cyangwa wakora igashya ukabikora saa sita ejo ariko nanone saa sita ukazongera ukabibaha ni akazi kakakakamenya ubu warabimenyereye cyane nyine uko iminsi igenda iza ugenda ujijuka niko nabyita kuba uri mushya mu rugo yego ubwo kumenya ibyo ngibyo nibyo byabanje wowe kurushya harimo kimwe nanjye nicyo turagihuje cyo kumenya ibintu byo guteka nawe se kandi nabonye uzi guteka nari ngiye nko gusara bajya bateka iki nirwaga mbaza ntarya bateka iki naranahamagaraga njye marene wanjye yari yararushye mbwa none se ubundi ko nguzi ibi buriya guteka naje kubimenya nyuma naje kuza kubimenya nyuma ariko nyine aho mbimenyeye kiramo imbaraga icyo namenyaga ntageragezaga kukimenya nyine nyakukimenya iyo Sara yariye neza tuvuga ugiye nko gusura umuntu utenye ko aribuze kuza kukwakira waba wifuza ko aribuze kuhasanga iki nkunda amashaza pe amashaza nkunda amashaza mu mboga buriya inyama nushaka uzireke iki ariko amashaza haratetse neza oya umva nguwe neza wawu mu buryo bindi bisanzwe mu gitoki nkunda kawunga biri fani ariko mva nibyo bintu nkunda ndabirya nkumva umubiri wanjye uguwe neza wawu n'akawunga kawunga ariya ni ifunguro ndi kubona kawunga n'amashaza hano ku mpande ubona n'ibishyimbo ariko nyine ngo tuvuge mu mboga nkunda ibiryo biriho amashaza wenda batetse nira ko mbona amashaza ubu ndemeye wawu oke ntabwo ugoye sari umuntu azaza gusubura amashaza ntabwo agoye n'agatoki ubwo noneho havanzemo n'igitoki biba bihita biba ibindi bihita nawe urabyumva wawu twese tumara mbikumbura kandi ntabwo mbikunda cyane ariko dupfise utumari nakavange keza urandemeye ubu hariho umuntu uhise uvuga ati wabe kamite nteka nanjye agatoki n'amashaza biraryoha noneho iyo ukunda amavuta y'inka ukayashyiramo amavuta y'inka harya haracyabaho ubundi cyane uraza kuza kundangira ahantu mu mutara niho meza ari abavuta y'inka mu gitoki n'ibindi bintu ndabyibutse sariyo yambaye neza aba yambaye iki baba we n'ubu wambaye neza kandi urabona ntabyo nakubwiye tugitangira buriya se nizere ko nabivuze wabimbwiye tutaratangira ikiganiro ariko mwakoze wambara neza mba numva iyo wambaye umwenda mwiza tusa neza utacitse mba numva wambaye neza gusa nkunda kureba zimwe na zimwe amabara asakuza cyane si nyakunda wenda nk'umutuku buke umuhondo ariko umwenda wari wose wambaye neza mbona uko ubereye mba nawe neza kuri njyewe rero nambaye akajipo kanjye cyangwa agakanzu undi yandi umuntu ushima imana ubona ari byiza iyo ugiye guhitamo inshuti tuvuge wenda ngo kanaka ashobora kuba inshuti yanjye ni iki kintu ushingiraho nta nubwo ngira inshuti nyinshi cyane ya nshuti uvuga uri kuvuga inshuti iri dipu hari inshuti zisanzwe nyine z'abacuti tu bari aho ku ruhande ariko hari n'inshuti uba ufite iyo yindi ya nyayo uvuga ngo uyu muntu ni inshuti yanjye ko ubanza kureba ubunyangamugayo bwe urumva iyo umuntu mubana cyangwa se muhurira mu bintu byinshi hari uburyo umubonamo yavuga uko abanye n'abandi karagiteri ze iyo zinyuze umuntu aba inshuti yanjye noneho yantunze nanjye ndamukunda mu nshuti ngira rero ndeba ubunyangamugayo bwabo kuri wowe
ushaka kureba nk'umugore uri hariya ku ruhande ukavuga ngo uyu mugore afite imico myiza, uyu mugore n'umunyangeso nziza, nyine kugira ngo uwo mugore umugore nyine wapresiye aba ari umugore ufite ibice iteye gute. Umugore na presiya cyane ni umudamu ugira make kandi umudamu ubona uvuga cyane, uri hejuru uri hayi uvuga tu. Buriya abadamu tugira ingeso yo kuvuga cyane, ntabwo nabica ku ruhande, nanjye ndimo ndi umudamu ariko turavuga. So ureba ibintu avuga niba ari ibintu byubaka abantu cyangwa se ibintu bisenya. Rero umudamu mbona udakunda kujya mu bintu byo kuvuga abandi, gusotora utuntu tw'udushyari, umuntu mbandi yaba afite icyo bita personality, ubu muntu navuze kuko umudamu uvuga impamvu ntamukunda yavuga asenya abandi, yavuga umuntu ahimba, yavuga ibyo umuntu yagezeho, ntabwo uwo muntu aba arimo arubaka abantu, aba arimo barabasenya kandi abasenya n'uwo muntu. Nkunda umuntu rero ufite make, umuntu uvuga ibimureba agakora ibimureba, ibyo abandika bitera umugongo uwo twajyana, ariko umuntu ufite utugambo uzakuza kukubwira kana kuza kumbwira ibi ngibi kumbwira ibi okay naguha agaciro nkabyumva ariko nyine ndagusoma tu nkamenya uburyo ngo twara gusa rero ntabwo twaba inshuti rero ntabwo umudamu umeze utyo ngiye mukunda nkunda umudamu ugira make kandi z'abandi bagabo bushakura kuvuga ngo umugabo afite umunyangeso nziza cyangwa uyu mugabo nyine akwiye kwitwa iryo zina, we ubona ari umugabo ufite izihe karite? Umugabo ukunda kwanza ukunda umuryango we umugabo navuga gute se ukunda umuryango we ni wa mugabo uha umwanya umuryango we cyangwa se urugo rwe, kuko yahaye umwanya urugo rwe cyangwa se yarukunda cyangwa akaruha umwanya, urugo rwe rusa neza rukabaho neza, yaba abamukomokaho y'abana yaba famiye y'abantu babo babana, urabibona ukabibona pe. Ariko wa muntu udafite umwanya wo guha igihe gihagije umuryango we, urabibona nyine ko urugo ruri gusafaringa. So umugabo wita ku rugo rwe akarukunda akita kube yaba kubakunda no kubitaho mu bigaragara, uwo muntu mbona ari umugabo. Ikindi wenda umugabo navuga navuga ngo uyu ni umugabo, ni umugabo ufite intego y'ubuzima nanone, twicagura ni umugabo ubona ko aharanira ku rugo rwe rubaho neza, ntashyira amaboko mu mifuka mukarwana up and down, ubona ko nyine ari umugabo ukora. Yego, umugabo utari umunebwe umugabo w'umunebwe rwose, niyo yanabikora bikanga ariko yagerageje ubibona. Aho turi kumwe rwose umunebwe hoya pe, ntabwo bivamo, nagerageze byange ariko yanyeretse ko agerageza. Yego. Icyo kunywa twavuze kurya twibagirwa kunywa, se nkunda iki, nkunda fanta ariko si cyane, nkunda amata cyane, nkunda amata na ji n'amazi, ije ni ukuri n'amazi, uhagaze make rwose ku buryo umuntu wese wajya gusura bitamugora, ntabwo ugoranye. Hari indirimbo uteganya gusohora muri ino minsi? Okay, hari izo ndimo ndategura, nuko wenda urumva ko nzifatanya n'inshingano zindi z'urugo na korari, nayo sinayivuyemo nyirimo, urumva nayo hari amaproje tuba turimo, ariko ntibihagarika proje zanjye zirahari. Hari izo nakoze eshatu nahereye ku y'umwana wanjye kubera ko ndamukunda, namuririmbiye indirimbo izamugirira umumaro nakura, nkeneye ko azayumva n'abandi babyeyi bazayumvisha abana babo. Nyine indirimbo y'igiswahili ngira abantu bankunda muri TZ Kenya barankunda, ndabizi kandi nanjye ndabakunda, so nagerageje kugira ubutumwa mbaha. Mfite n'indi umwana w'umuntu, impanuro nahaga ikiremwamuntu, hari n'izindi nyinshi ziri muri studio ndimo ndategura kandi n'amashusho yazo nzayakora, gusa ibintu byose bibaho kubera Imana, igihe cyayo kigeze birakorwa, gusa njyewe mfite ubushake n'umuhate. So aba producer dukorana nabo turimo kubitunganya, zirahari vuba, nziza cyane, gusa mu gihe zitaraza
baba bakomeza kumva ubwo butumwa bundi ariko nazo ntago zizatinda kuri channel yanjye yitwa Saruwera official no kuri YouTube yanjye then no kuri Instagram njya njyaho nka chatatu gakeya yitwa Saruwera sanyu turi buze no kuza kwipininga munsi ya kino kiganiro kugira ngo izo ndirimbo bajye bazibone mu buryo nk'iriya mu giswahili ngiye kuba ko ntazi giswahili nawe nayimvise nabwo mu gitondo nese mwese ntacyo buze n'umutware ishkida isko nishyiramo ko mukizi habe waze kuba abanyamakuru muzi indimi zose ashkida igiswahili watugura ariko buriya wabona iyo nza kumusobanuzamo ariko we hari wari gusanga harimo ibyo ajya mbwira nimba bambeshye ngo wabona banambeshye ndabizi neza ko harimo abantu benshi cyane bagukunda kandi bari buze no kuza kuryoherwa n'inama wabagiriye n'ubuzima bwawe badusangije bwite tutari tuzi bumwe na bumwe nkanjye harimo ibyo ntarinzi ariko nabimenye ndibaza yuko hari ikintu kimwe turi buze kuza kubyigira wakoze cyane Imana iguhe umugisha nanjye ndabashimira host TV show muri abantu bubaka sosiyete nyarwanda Merci. Tugende ku biganiro dukurikirana ibyanyu yaba iyo miryango ufite ibibazo imiryango ibayanye neza yaba no guteka n'ibintu bihugura umuryango nyarwanda ndagushimira nabo mufatanyije bose kandi ndashimira abanyarwanda bakurikira host TV show mukomeze mumushyigikire natwe abahanzi mudushyigikire kuko host TV show akoze ikiganiro ntucyukurikire nta mumaro nta yaba ruhira ubusa kuko abakora ibyubaka abantu natwe turirimba tuba dushaka kugira abantu dufasha mu bijyanye n'ubutumwa dutanga so iyo mutageje kudushyigikira ngo muduhe izo nama cyangwa se mutubone ko turi kumwe twaba turihira ubusa komeje mukurikire host TV show mukurikire Saruwera sanyo official indirimbo zirahari nyinshi ndimo ndategura kandi nkunda abantu ndabakunda nawe ndagukunda nanjye ndagukunda sa wakoze cyane kandi Imana ikomeze kwagure yagura umuryango wawe mukomeze muryoherwe mukomeze mwibere muri uyu munyenga murimo tuzageza imyaka 99 ko wacu tujya tuvuga ngo 99 ariko ijanisha Imana ishimwe cyane ariko mukomeze twese mukomeze mudushyigikire kugira ngo nyine ibyo dukora koko tugire n'imbaraga zo gukomeza kubikora Imana ibahe umugisha bye